Azane rero mu gisirikare ndi umusivili sinjya nirari ariko ngeze mu rukundo ngira amazina yanjye ungeze kuri Lieutenant General ubu baravuze ngo harabura Musa vuga ngo special maneko Bashyitsi bahiriro twabahaye ikaze mutera intambwe kandi abiwacu baze kubaha ikaze babakire kandi mwisange muri iki gitaramo cy'iwacu. Ngo bashyitsi bahire ni muze muri sangawe Kinyarwanda gitomoye ndi Julius Chita ayo mazina y'abazungu gusa iyo turi mu gitaramo nk'iki dutaramye mba ndi rusatira n'inkubito rwa Gitinywa ndi Jules William nimwikomera amashyi mwa miryango mwe muraberewe cyane. Ubundi rero kandi uza kunkundira aze guha ikiganza mugenzi wa mureba mu maso amubwira ati kagira inka cyo bwira mugenzi wawe uti kagira inka umwifurize kugira inka kandi azatunge kandi atunganirwe. Abanyarwanda rero kera na kare baratungaga kandi bagaterana byaba ngombwa bakagabirana inka bagatarama bakivuga kandi bakaganira. Niyo mpamvu rero nsaba umubyeyi kizigenza umuryango wacu kugira ngo anyemerere aze guha ikaze umuryango mugari wadusanze muri iki gitaramo n'umuryango rero urangajwe imbere n'umubyeyi Musabye Mungu maze nibamara kwisanga muri iki gitaramo muze kudutaramira. Urabona amahoro Yego ni amahoro bishimiye kwakira nako kubakira mwese nuko mwumvise ko twakirwa ahangaha mukome mu mashyi twakirirwa cyane akaza neza hano mu rugo kwa Condo. yego ese rwose yukoye bakire cyane cyane burya umunsi w'intwari n'ibi byose babirimo ntacyo muri bubure hano ubwo ntabwo twari butagira icyo kunywa bishoboka bite cyane rwose mugwe neza ibyo byose birahari. ubu twari butanga umutekano tugahinga urutoke tukagika tukazabona uko dukangaza kandi rero ubu rwose ntagire n'abashyitsi kandi ukandagira kugira ubwoba yari ibyuma by'abazungu kuva kera. ibyo kenshi ufashe mikoro zikunda kwanga kuvuga sizi impamvu ziragutinya iyo mfashe mikoro zikunda kunanirana. Basesagura banyereka imbizi n'umufite abahungu n'abahanga ntabwo ari iby'ubu barabisobanura babikuraho kuva kera byarahoze.
amashyi menshi cyane, tubakomera amashyi menshi cyane. Amboka rero ubutwari bw'abanyarwanda kuva na kera tubukesha ibitsina byombi. Iyo turebye ukuntu uburasirazuba, igisaka cy'imirenge n'imigongo n'igihunya, ubutwari tubukesha Ruganzu Bwimba na mushiki we Robwa, bemeye kudasomororano ingoma ino, bakemera guhara amagara yabo kugira ngo igisaka kitazatugira ingaruzwa muheto. Aho ni hambere igihe cyari kigitwarwa na Kimenyi. Iwacu rero ni Ubuganza, tukaba rwagati y'Ubugesera kwa Nsoro Samembe Samukondo na Bisanura, ariko kandi tukaba na rwagati y'Indorwa kwa Kanyendorwa wa mbere Samugabo. Tukaba turi umuryango ufite inkomoko mu turere 30 tugize iki gihugu. Duturuka mu ka Kayonza, mu mirenge 416, duturuka mu murenge wa Kabare, mu tugari 2148, duturuka mu kagari ka Cyarubare, mu midugudu 14837, duturuka mu mudugudu wa Kiburara. Kiburara niho tubarizwa, imiryango y'Abazirafuti niyo kuva kwa Ntarambirwa. Twahagurutse tubizi rero ko kwa Condo muri intwari namwe ubwanyu, ndetse ko n'umutekano w'iki gihugu mwawugizemo uruhare, akaba ariyo mpamvu ubutwari bwanze gucijisha ahangaha. Umuryango uradutuma turi amasibo 4. Sibo y'imbere hari abasore b'ibigango baje amacumu y'impangare ndetse n'amara ngo badukoma amadubi y'amasega n'amasatura ngo tubagereho ari nta n'umwe utuvuyemo. Sibo ya kabiri bari abanyabigagara baje bikoreye ibicuba n'ibibindi kugira ngo tuze kubona imitwe itari ibiragi, ngo tube mu bitaramo byanyu tudaseta ibirenge. Sibo ya gatatu ni ababyeyi baduhana bakaduhanura, bakatubwira ibi na biriya ngo ubutwari natwe buzadukwiragiremo. Isibo ya kane, ariko mu gihe mpaguruka abikorezi bashyire mu rukano bahereze wa mukobwa w'umuhereza n'abamperezi yigire hino. Batubwiye ngo ikibanze tubabwire ko kibakunda, ngo kandi tubazanire ikibindi cy'intwererano muri ibi birori mufite. Ngo ariko tubabwire ko gutwerera atari ugutwerera abakene, ahubwo ijambo ry'Imana rivuga ko bafite rimwe mwongererwa, tuzanywe no kongera ibintu mu bindi. Uyu mukobwa yitwa Kibatega, ntabwo ari we wikorera, hikorera abasaza be, ariko umuryango waramutoranyije ngo ajya ampereza igihe imbere y'imfura nkawe. Kugira ngo rero abanzaze umusuhuze, ndabizi uba mu bantu ntuba mu bintu, ntumwijishe wangana siko. Nujya ubona mpagurutse nawe ujye umenya umuze tumukeze bya nyabyo. Cyo kimirana nirwaneho. Uwavuga ko iwacu Kayonza Imana yaduhaye umugisha wo kugira urutoke rw'ingaga ntabwo byaba ari ukwishongorora hasi. Iyi ni inzoga iturutse mu rutoke rw'ingaga, yengewe mu muvure w'Indoha, tuyibeteza Nyundo na Gikori, kandi abagore bakarangiye iyi nzoga bakoresheje ibitsinsi bakajya banatimburura, urukarango rurahiye ntirurimo umushima. Reka nguhe na yombi. Mushaka indangururamajwi ya databuja, njyeweho habe nubwo mwanyihorera. Ndagushimiye kuba kera byarahoze, kuba kera y'intwerera ribaho, y'ahantu habaye ibirori. Ibi ni ibisanzwe, ni ibisanzwe rwose. Turagushimiye kandi mukomeze uwo muco.
nkiri imbere yawe rero uwo muco ntugacike. urakoze cyane. Abahanga bavuze ko kizira kikaziririzwa kujya imbere y'abatwara ukahava imbokoboko. Abatwara Imana yabahaye umugisha, muragaba mukagaba inka mukagaba ibijyanda, ariko mugaba n'ijambo. Nagira ngo uze kunyemerera njyewe n'iriya si ubona twagendanye tubafitiye ubutumwa. Bantoranyije ngo njye imbere nze kubuvuga, ariko ubutumwa mvuga ni ubwabo bose. Nagira ngo rero uze kumenyera umwanya utarirengera, nze kukubwira ubutumwa buhuriweho n'iriya mbaga. Mu minsi ishize dutegura runo rugendo, ababyeyi wacu bakuze bitegereje abakobwa mwadushingiye, babona bafite urukumbuzi n'amasunza. Abana bagaragaza imvamutima bavuga ko icy'ibanze bashaka kuzaza kongera kubaramutsa ngo babarebe, bongere babishimire, bongere bagaruke kuri gakondo, bongere barebe mu ruhanga rwa ba nyirasenge na ba nyirakuru. Ariko ababyeyi bacu bavuga ko umukobwa ugarutse iwabo iyo yashatswe heza akagira ihirwe, ubwo ndavuga umugisha muba mwaramusabiye, bavuga ko icy'ingenzi ari ukubagenderera afite ipfukire, haza agaragaza ko umugisha mwamusabiye bitabaye amasigara akicara. Ba bakobwa bose mwadushingiye bageze iwacu baba bihirwe, icy'ibanze reka mbanze mbakumurikire, bakuramutse kandi bakwereke ko bahinga bakeza. Nagira ngo bongere batambuke muze. Ntarambirwa yaratubwiye ngo ntitukarate inkoko turata abazinyweraho. Kamwereke mutere intambwe mwigire hino ahangaha, hanyuma uze muhagarara ahangaha ku murongo kwa kundi tujya duhagarara iyo turi iwacu. Mwababonye ba bakobwa banyu babakumbuye bagarutse. Dore uwo bibarutse rero, nawe hagarara hariya hirya aho bakureba. Nagira ngo icyubahiro nkugomba unsabire ababyeyi baze babakire ino mitwa. Barahari rwose babyiteguye. Ndaba abana banyu rero nuko modofotora ifoto wagiyeho hariya bisegekwe. Uziko muri uyu mwaka nta foto mfitanye nawe. Udufotore kumara umwaka ifotoje ndi kumwe n'abantu beza, kandi twereke yuko turera neza. Urabo waduhaye uko twabafashe. Nagira ngo runyemerere niba ubyemeye basubire mu cyiciro, ariko hariya nguhaye nayo bidatabuja mwiza. Ingenzi nuko naguhaye umwanya aho ubundi inzoga yego ni byiza, ariko siyo gutambutsa. Ni umuco nasanze nanjye nzabubungabunga, unteze imiheha ahangaha nkwereke. Ari he cyane? Ntarambirwa yampaye ngo nkuzanire, yenzwe mu rutoki rwe nayo. Byo ndabizi, inzoga ya Ntarambirwa byisanzwe mbizi, ntabwo byantungura. Sinakwirwa ngo bamugeze iterabyo cyangwa nta gitangaje. Muyisangiye nayo ko aka yose muzi se. Wanakere iyo baga yicaranye na condo inzoga banywaga rwose ndayizi. Uyu yarihaye si ngombwa gushweka kira ngo he nayo mbe mutware mwiza, nzagukiriza n'izina ry'Imana. Rekera aho ngaho itamera nk'iyabene gitoya na Gahindiro. Ngo barayituye babwiye ngo basogongere ngo akabindi bagakubaho urugombe barakabaraza. Hanyuma rero inzoga
uri inzoga nkaba umusomyi ntarambirwa kumpaye imico myiza nawe uri inzoga y'inyamico myiza unyura umutware nanjye nze kubona aho munyura amezi menshi cyane abusha abatware mu mabyiza rwose iyi nzoga ntabwo bitangaje. umwana turasakarwa turamushima abari bafite uburenganzira bavugije impundu ariko ibigore by'amasonga byakomye mu mashyi umubyeyi akomeza kumubaza ati ko wavutse usanga uyu muryango wacu tugira amaziri washimye he wakunze nde ati wamukundiye iki ati cyangwa wagize umuranga akurangira ishyanga unyura ukubiri n'ukuri umuhungu adusubiza yemye avuga ko nta muranga wamurangiye ishyanga ahubwo ahamya ko nyirasenge yamurangiye umuryango wa Condo akahamubwira umukobwa witwa Uwantege Anne Claudine nawe akagenda nk'umusore wari ufite ikimubabaje yahagera agasanga uwo mukobwa koko ari mwene Condo ngo akimubona ikibanze ngo yamukundiye n'umwete n'umurava yabonye agera ku murimo icya kabiri yamukundiye ni uburere n'umuco ubona ko mora ku bamwibarutse icya gatatu ngo iyo baganira mwumvana inama zubaka igihugu ndetse n'imiryango ati none babyeyi niba njye na masenge utaranyuze ukubiri n'ukuri nimunshakire uwo nzubake nishimye twarongeye turasakarwa turamushimira ariko ibigore by'amasonga bizamura amaboko ngo bagire icyo babavugaho ba nyirabyano biniho ibirezi bati natwe dufite ijambo kuri uwo muryango twabanje abagabo yaba Jean Paul yaba Meya Ndayambaje uyu bose bavuze ko muri uwo muryango utize imfizi inka zikabyara zidakitse hanyuma ariko ba nyirabyano biniho ibirezi bati uwo muryango tuwuzi neza ni umuryango ugira akaboko gakama amata ntacika amende bati kandi abakobwa babo bameze nk'abaheburayokazi ntibajya mu byuma iyo babyara bose bemeza ko muri imfura twagenderera ku manywa na nijoro twahagurukanye umugambi wo kubagenderera icy'ibanze twabasabye irembo ry'umuco ryinjira inkono rigasohoka umugeni muri duhaye tujya mu nka tureba inyana y'ibihogo tuyishoreza urwirungu rw'umugoroba turaza irembo turarifata by'umuco tubatumaho intumwa ko muri Gashyantare mu gihe muzaba murimo kwizihiza ukwezi kw'intwari muri mu isabukuru y'uwo mubyeyi nawe dukesha byinshi tuzabagenderera muri iki gitaramo tukabasaba umugeni none rero mubyeyi isenge ikwiye umunyarwanda yavuze ibintu bibiri cy'ingenzi yavuze ko ujya gukira indwara yirata turabaratira uburwayi turwaye ngo haturya ngo hakubite urutso kabiri arongera ati burya ntawe ukwiye guhisha uwahisha twese ureba hano abasigaye inyuma dufite ubukene dukeneye ko mwaturema amaboko mukatwunga inkokora hanyuma mukadukenera ku mbuto muntu tuba ko mu kiryi Uwantege ukabona umukwe nkabona umukazana njye nawe twazacogora urukiryi abo bazibaruka bakazadukorera mu ngata bakaba no ku nkiko z'igihugu bityo igihugu cyacu ntikikabura amaboko reka rero umusozo ngutire ku muntu wanditse ibaruwa isaba indonke z'isi hepfo yashoje agira ati mu gihe ntegereje igisubizo cyanyu cyiza mbaye mbashimiye inzoga zose wavuze ari izitebutse za Mariya reka biryohekere Mariya oya siko kuri maze Claudine uzagaruke umwaka utaha ntabwo ariko kuri ukuri kwacu ni uko dusaba twatebutsa ukabanza ukitegura nk'umutwaro ese twagutebutsa tukanagutegeka nureba mu ruhamo urahasanga ingata yaje yikoreye inzoga yo gutebutsa ariko mu rwina harimo inzoga y'ikizeneko nzayiha abikorezi mu cyumweru gitaha uzampekera ubu rero ndagusaba nabwo nzatebutsa ikindi gihe nabwo uzampekera ibintu byawe bigendera kuri gahunda ndabizi ni ukuri kw'intara ubu ni ukuvuga ikibazo Mariya se ibyo bintu arabyemera koko ukurikije ibyo mwadukoreye
Mariya se ko atazagwa kwishyiga ko agikunzwe kugira ngo abuze iki ko aba ari kuri buriya abanyarwanda bavuga ko imfizi yivuga itavumera, ariko kwivuga kwayo bigahesha agaciro umuryango, bigaragara ko urugo rutaha imfizi rutavogerwa. Iyo umukobwa avutse, abo basaza b'ibikore by'amasonga nibo batanga igitsure bakamubwira ko nta mukobwa utaha bamaze kugarira, bakarazwa ishinga no gushaka amarezi kugira ngo umwana asomeshe. Iyi nayo ndagira ngo imire ibyo bikore kandi no kurusha kubera yuko umuryango uriteguye. Uhaye na yombi. Urakoze. Nyirarucyaba mwene Nyamususa na Gihanga yavumbuye inka, ariko harabaye ab'inka zazanye ba nyogokuru na ba nyogokuruza, ariko n'amahariyo nta mugongo gifite unamujya umuhereza. Hari harabaye inka nkuru zazanye ba nyogokuru na ba nyogokuruza n'abandi bakurambere tubereye ubuvivi ndetse n'ubuvivure. Iyi rero ikaba mbogo mu guhingira inka, ikabasha bw'urucaca n'urubuye, kubera ko iyo umutunzi yongereye inka yagura urwura kongera n'ibikoresho bizikorera. Nagira ngo rero mbanze nyigushyikirize, sindi bukwigisha uko ikoreshwa, ikora nka za zindi zihingira izawe n'ubundi. Uhaye na yombi. Ubundi ntabwo twayiherukaga, twari tumaze iminsi dukoresha amamashini twayiherukaga, ariko ubwo bayiduhaye reka tuyakire. Ariko nayizanye ifite amenyo, ariya yaba amenyo y'imashini, uyigira amenyo yayo. Hanyuma rero buriya hasi ariko ubishyire hasi, ntukigwizeho imizigo, bino byose bivaneho, ntugire ikintu uta hasi ahantu uri mu mujyi. Ubwo bikemutse wakakase kudagaga twari urakabika ujye ukibukiraho kuba twaye igisubizo cy'ibibazo byacu. ahubwo nyuma ntabwo hakuba wasubijwe neza, musubirane ibibazo iwacu. Hanyuma rero njye nawe twajyaga ku mabuga y'inka tugakurungira ibibumbiro, tukadahirira, abazimiriye bakazishokera, bakaza kuzikura zihaze ngo zijye gukama. Gukama kwacu kwari ugukoranyiriza zikaza kugera ubwo zireta zikanayayunga. Kuyayunga no guhomoza kwazo nzagaruka tuzumva u Rwanda. Uhaye na yombi. Icyo ni ikibumbiro, ni urucishirizo rw'ikibumbiro. Ni ikibumbiro. Ariko kandi ikintu wasanga ibyo wari ufite icyo wacyuhiriramo inyana. Erega ibintu urabifite ubundi ngo bigiye byenda ongera uzane. Ngiki rero igicuba. Umuryango wambwiye ngo nkubwire ngo ntabwo bacyanguye, ngo ni wowe uziyangurira. Kwangura igicuba no kugikoresha ukagishyira umuntu umeze nk'umukuburira, iki kiracyari isugi, ni wowe uzagikoresha bwa mbere. Hereze se nk'igicuba nyine. Ariko ku mabuga nge nawe tujye twambara karuvati n'amakote ngo tudahirire. Ubu karuvati none yakora mu iriba. Ariko twagiraga dutya tuti shokera. Urabona ngo uragenda ihowe nkumvuye ku mutware gito. Ibino agushimire kuzanye inkwano za mbere, aguha inzoga. Ndakenye tukagira dutyo datawe kende hohera mwamubonye umutware umvaye urugata ruri aho ngaho, batereka ku rugata uragiza n'imiheha. Akira ngo guhete, arugaruka guhete yakwishimye. Abahungu bazajya barwanira kuzana inkwano ahangaha. Ngaho ziwe bakoze. Hanyuma rero se gikwiye, nagira ngo muri bimwe watubwiye uti udukwere
nze kugukwera bituru ungiriye mu muhogo ukambwira ko ari ubwonko byanyura kurutaho. Urakoze uturebere inyana y'ishashi. Yego niyo turebere inyana y'ishashi rwose adukoresheje nk'umutunzi. Atoranywa mu umwe, nagira ngo Jean Baptiste tubarimo ashyikira inshyimba zikera cyangwa igisonga hanyuma amwigira imbere. Umusore tubarimo uyu muhungu agira ibigwi byinshi, ariko uyu munsi ndamuvugaho ibintu bibiri byonyine. Uyu muhungu arinze ageze uyu munsi ataducishije inka z'incacyuho. Uyu muhungu nta na rimwe wacu twigeze twicara rubanda rutwiyama, nta n'amagambo yigeze amuhwihwiswaho ngo hagire abavuga ko hari aho yaba yarasogongeye umusaba ubusugi. Uyu muhungu rero kumwita imanzi si ukubeshya. Icya kabiri, ubu mureba ntabwo ahuzagurika ize, ubwenge bwuzuye umutwe. Subira kuri byaterwa nuko afite PhD bakeneye amahugurwa y'akazi, ariko adasubiyeyo ubwenge afite bwatunga urugo bugatanga n'umusanzu ku gihugu cyamwibarutse. Muguhaye aho yicaye ndahicaza abandi ntagarukire hariya. Ukanenywera inzoga rero. ariko rero nyakubahwa nanigeze nabikubwira kuva kare, nakubwiye yuko Jean Baptiste ibyo si ubusanzwe. Nabwiboneye rwose usanga ari iryo zina ari nawe ubwe najyaga mubona mu bantu b'intwari, ndetse turi no mu birigo hano bavuga nawe bahoze bumva bamuvuga bavuga bati mwuko mbaraho nanjye niganye nawe kandi twabaye intwari kimukumva mwabuzima. Ni ukuri tuzaho rushingana bose. urakoze cyane. Uri umuntu w'umugabo. Uri umuntu w'umugabo rwose. Urakoze. Ndetse muze sha mumwereke ntabwo yasubira kwicara hariya. Uko nuko. Ntabwo yasubira kwicara hariya umuntu nk'uyu ntabwo ariko utegeze umwerekana kuva kare. Yaje kare kandi gake. Nibwo akihagera ntubona nakunzwe. Ahubwo yongera ko yaje kare ntabwo twazongera kuvugana. Wari kunca inzoga uruhara rugapfuka. Amashyi menshi cyane muryango twishimire tubarimo. Mukicara abami. Nuko tutari utwanyaruteje tw'iwanyu mu muryango. Hanyuma ariko muze kureka ugaragiye tubarimo ari ubanza gutera intambwe kugira ngo namara gusuzuma ibyicaro byiza tubarimo ube uri hafi aho ngaho. Ubundi rero ibyicaro by'iwacu n'ubundi biba biteguye. Yego cyane mugire rwose nimubaze Korodina niba yavuye muri Amerika yaje, numvise bavuga yuko ngo yaba yagize inama.
Nukuri kw'Imana arasanirira Mungu ararongoye rwose ibindi akirebera ndamushimira ko mubyara neza gukora imbagara igiguherekeze mugeze hano mu cyicaro ze noneho ngo muramutse bya nyabyo ntucyubahiro mugomba ariko werekeza si ukujyana niba kumpera amashyi hanyuma kugeza urakoze tuhindura umusaya ndagushimira ubupfura tutweretse ko atari ikinege kandi uzamurwanaho kuva none kugera ku zabukuru hari amakuru nabwiwe na muramu wawe na Baptiste Jim arambwira turiya muhungu mu itereta ryanjye yaramfashije cyane ateragerera akavuga ngo nta mituye afite barashaka ngo kujya ku muhanda ngo hari abantu ibintu nk'ibyo mukitinza mukaza rwose iri kugenza yarivuze hanyuma rero yandika urwandiko ararumva nanambwira ngo sinzarubika inyuma ngo nzabishyire ku mutima ngo nzagushimire muri uru ruhame umubwire ko ibyo wakoze byose ngo yabizirikanaga yambwiye rero ngo ushobora kuvuga ike ngo witinza ngo ariko uyu munsi aguhaye ububasha ngo ujye muri hoteli wihakana noneho mbere nomero y'inkweto ndamutse mushiki wawe w'ijya wajya bagakira ijisho se n'amafaranga mbere nomero y'inkweto urenga rwose ihute Jimmy ishyirwa uyisigaho uhitire mu gihe cyo ushaka uze mubwire rero mubwire ijambo anigeza akari ubwonko rwose kiraguha ikiganza gushimire ko muri miliyoni zirenga 12 z'abanyarwanda wahisemo umuryango wa Condo ngo bazatubere ba mwana ntabwo tuzabyicuza uriya n'umuryango w'icu icya kabiri mushimira mu kurongora umugore usushye uyu mugore ni mwiza ntabwo afite igihe twamushuje tumwitaza ndagira ngo wegere umwana mufungane bukwasi ushaka akazamu hagati yanyu urakorekoreye ashaka agere umwana amashyi menshi cyane abagize rero nje gufata umwanya nanjye ntambitse impeta uzi kunyereka ikiganza cy'ibumoso ubundi muri musumba zose ntambitse impeta imbere y'imiryango iteraniye aha niba ntanze rero dukomeye mu minsi myinshi cyane ni ibyishimo bikomeye cyane turi murabona ko yatangiye rero kwerekana inyinya hanyuma rero kandi Jimmy hari impano yateguye y'umwihariko intege nashima ubwiza bwawe kandi maze gushima iyomoro niyo mpamvu ngushyikirije uruburaho kandi rutatse ubwiza maze n'imiryango tugahurira dukunda amashyi menshi cyane sibyo gusa kandi Jean Baptiste yateguye impano zitandukanye hari n'indi atereka mushyikirize rero iyi mpano nateguye kandi ngira nti rero ababyeyi bakubyaye bakwishimiye kandi niho n'ubundi bakumpaye n'imiryango kandi yizihiwe Claudine nawe agira ati kandi hari n'impano imbere y'imiryango barakoze cyane hanyuma rero bamaze gushyikirizanya impano cyangwa se bahana impano hari impano bakoze z'umwihariko zo gushimira ababyeyi inshuti
nako rero atera intambwe asuhuza ababyeyi nabo bamuramutsa. Ati rero njye Jean Baptiste ndatera intambwe mu muryango nk'uwishimiwe kandi nizihiwe. Claudine rero ubundi ube hafi ya Jean Baptiste kugira ngo izo ngofero muza kwambika abasaza ndetse n'izo nshyimbo mubashyikiriza muze guhuza ibiganza. Amashyi menshi cyane. Jean Baptiste aragira ati ntabwo nshimiye ko umubyeyi watangiye kumera uruhare, ahubwo ndashimira uruhare wagize. Urwo ruhare rero nirwo rutumye imiryango iteranye muri aka kanya. Muze guhagarara mu buryo bubereye abanyamakuru kugira ngo babike urwo rwibutso. Umuhanzi aragira ati barurakowe. Ubu ni Ruremera Focasi. Ubundi rero Jean Baptiste nawe impano yateguriye nyirabukwe ayimushyikirize imbere y'imiryango iteraniye aha. Ubundi namwe niba nta shyari dukome mu mashyi menshi cyane. Ubu nabyo bagize uruhare rukomeye cyane kugera mu ngoma. Ikindi na Claudine umwereke ahari ibyicaro by'ababyeyi maze nawe abasuhuze n'umuryango umwishimiye maze aze no kubagenera impano yabateguriye azibashyikiriza imbere y'imiryango. Amashyi menshi cyane mu muryango umwe. Claudine aragira ati tunamwe abana bayishimiye nk'umukazana nabo baragira bati rero twakwishimiye cyane kandi bahuza ibiganza bagira bati umwambikiye ingofero nabona rwose uburyo ko ashobora kubona cyane mu gushyikiriza n'iyo nshingo bikomeze kumusindagiza mu zabukuru cyane ko akomeje kugira uruhare rukomeye cyane. Baragira bati rero gushimira umuryango n'ubupfura kandi biduteye ishema. Umuryango wacu wizihiwe kandi n'ibyishimo bikomeye cyane. Ariko ni umwamikazi mu mukomera ateguriye. Amashyi menshi cyane ni amarangamutima y'ibyishimo imbere y'umuryango. Ati rero ndashimira zo gushimira imiryango yihariye. Turaza kubasaba ko rero nyuma yo gushimira uyu mubyeyi bashimira uruhare rukomeye cyane baramwenyura natwe rero tukamwenyura twishimira ibirori nk'ibi. Tubakomera amashyi menshi cyane. Ndagira musabe abo bakobwa babe hafi kugira ngo impano ya Natalia ndetse na Illuminata baze kuzishyikiriza kuri ndetse na Jean Baptiste baje gutanga impano zo gushimira aba babyeyi. Iyarutaganira ubibuze wiki ayimama kwishi yo muru yabayizi. Muze guhagarara mwitegeye imiryango kugira ngo abanyamakuru babike urwo rwibutso. Yaramuhawe irutu ahindu
rero gutanga izi mpano urashimirwa by'umwihariko muri uyu mwanya. Hari kandi impano ya famille Fulgence, hari impano ya famille Fulgence, ubwo uwo muryango ube hafi kugira ngo ushimire by'umwihariko. Hakurikiyeho impano ya famille ikurikirwe na famille Rudakemwa. Iyo rero ni impano y'umuryango wa Fulgence kandi bikuye ku mutima. Hari kandi impano ya famille Rwabukwisi, impano y'umwihariko yo gushimira bikomeye cyane, aho rero Jean Baptiste agira ati ntabwo nashimira inshuti n'abavandimwe mugende nashimiye fasha gutera intambwe. Baratera intambwe rero n'abakomera amashyi menshi cyane mu kabyaramwe. Umwami barakoze impamvu rero ari amarangamutima y'ibyishimo cyane mubona ku maso yabo. Ubundi rero baze kumushyikiriza iyi mpano bahuje ibiganza bagira bati turagushimira by'umwihariko kuba tubaye hafi kandi biduteye ishema. Hanyuma kandi umukirigitananga w'iwacu nawe tutwicisha amatsiko kuri bwa buryohe bw'umuziki w'iwacu, gakondo y'iwacu, ubundi bakomeze bashimira imiryango. Reka tubanze impano yo gushimira Chantal. Baragira bati ibi ni ibiteshe n'umuryango kuba twahuje ibiganza n'imiryango ibishyigikiye. Reka rero tumushyikirize iyi mpano yo kugushimira by'umwihariko. Hanyuma dukurikijeho uyu mubyeyi nawe Chantal arashimirwa by'umwihariko cyane. Barakoze cyane. Hari n'impano ikomeye cyane bamushimira bagira bati uduteye ishema kandi mu by'ukuri uri umubyeyi ukomeye cyane kuri twe. Rero burya imbere y'umuryango ndagira ngo nshimire baramukazi banjye. Ubwo baramukazi ba Claudine rero uko ari batatu baze kuba hafi kugira ngo bashyikirizwe impano zo kubashimira by'umwihariko. Mutere intambwe babyeyi kugira ngo mushyikirize. Baragira bati rero turabashimira by'umwihariko kandi biduteye ishema. Burya baramukazi bawe bateye intambwe nk'iyi kandi bakamwenyurira umunsi nk'uyu n'ibyishimo bikomeye cyane. Niyo mpamvu rero Claudine agira ati nabategura impano zo kubashimira namwe by'umwihariko. Kandi n'intambwe bafashije gutera by'umwihariko. Bakomeje kumfasha kandi bikomeye cyane impanuro z'ababyeyi. Hanyuma rero kandi Queen aragira ati ndifuza gushimira musaza wawe kugira ngo nawe bagushyikirize impano yo kugushimira. Serge rero yateguriwe impano
na mushiki we, gusa ariko nanone Jean Baptiste nawe yifuje kumushimira. Amashyi menshi cyane Jean Baptiste ashimira ababyeyi be agira ati iyi ntambwe nteye ndabashimiye ko mwanshyigikiye kandi mubikomeje kumva impanuro. Ni umwanya mwiza cyane umubyeyi amwongorera ati iyi ntambwe wateye yadushimishije cyane kandi mubona ko bafite ibyishimo bidasanzwe. Hari impano rero
wabo umukobwa araca bugufi mwakomye mu mashyi menshi cyane araca bugufi agira ati reka mbonereho mwambika ikamba mubyeyi amwambitse ikamba agira ati warakoze mubyeyi koko uyu mubyeyi yarakoze ni mu mukomera amashyi menshi cyane amashyi n'umuntu agira ati ndagushimira mama wabyaye aca bugufi amushyikiriza iyo mpano yamuteguriye hari kandi n'indi mpano y'umwihariko yateguye agira ati ndagushimira by'umwihariko wa mubyeyi we wambaye hafi waramfashije wampaye impanuro kandi urambuza ugeza kuri iyi ntambwe nk'iyi amashyi menshi cyane mwa miryango mwe ubundi ikiganza cyambaye impeta cy'umusangizwa mu buryo buryoshye cyane abandi dukomeye mu mashyi amashyi menshi cyane uretse gato abanza aruhuke yumve ko amerewe neza abandi bati agutwaye w'ingenzi komeza rwose umusangize umutobe natwe dukomeye mu mashyi menshi cyane n'impundu hanyuma ugaragiye Claudine aze kwakira icyo kirahuri kugira ngo natwe niba nta cyari dukomeye mu mashyi menshi cyane amashyi menshi cyane y'ibyishimo muri iri ndirimbo ijambo tuyigira gukomeza ukoma mu mashyi y'ibyishimo cyane barakoze cyane tuze kubazimanira kandi mugubwe neza birambuye twongera amasabe Mujyejuru Claudine ndetse na Jean Baptiste umunyemerere Mujyejuru abasore n'inkumi nabo baze kubaherekeza kugira ngo Claudine atere intambwe yereke Jean Baptiste ubusitani butandukanye.
mbungiramihigo turacumita bagafatira yakubisonga bakarijyana ubundi yishe umuzunguruko wa mucurano isanze ruzi rwuzurira rumugimba indwara zihata ibitugu byomba buraguhunga buranuguhagarara ndagira ingeri izacu zirimo inkumburwa y'igikaka idasimburwa n'ibigwari imingabi irangaje imbere amagaju ishidangamirwa ishigitare gitabeje umukondo izirimisho ongorisho kaningoga ku rugamba batazigira bagashinguka imbavu kurwanga inka nta kazibona kubanga abakobwa arakikosha naho wahanga u Rwanda mu mureka zibonera turavuze urushoza abatindi bagashikamo itaro uvugije sinajaje abanyishakira urwuri dore icyomingo izacu zirimo indende zindatirwa abahizi ndibori ndibagize y'akabarima akabarazi ya kiriyofasi ya nkwakozi iyakubise inkurabikini y'agatetero utebeza ngoga dore inka y'ineza imara agahinda yashikwishingisha imangira umwumani itamuye imvubu izuba rirarasa zirimo rukika mpunzi rwa nyamuja abageni bikayata yambutsa rugira na rugango na rugarambiza ndorihora na rwabugira mbikaragwe dore ndacutse nk'amakabarazi rwema yasema hino yambujije guhiga nibasira guhanganya ivuruganya ntangura ngaha bataka ibure ima batubwo twajyaga duhazwa n'amazi duhazwa na burera na ruhonde ntitugisigaye duhazwa n'amazi ahubwo dusigaye duhazwa n'umuhondo wayo nkab'imbambagi nkabanza urugamba ruguma nkab'igitaka nkab'igikanu cy'imfizi nkab'igituza cya bihugu nkab'iruhogoza bambaye ingoma nkabirwarikira nkona rwa nkotanyi nta rugamba ntarwana ishyaka mvuga ineza rikambira abo tungana bakanyemera nk'abarutikura mu gihumbi rwa muhumuza sinjya mbusha amaraso intimunga y'umubyimba n'umubyibuho uko mvuga nuko ndeshya byose n'Imana yabimpaye intimunga y'uko ngenda ndimbugo imirindi irusha inzovu amashagaga nyarusha ishashi inkuba ndatambuka ubutaka bugatigita ikirere kigahubanga n'abanzi cyangwa bambonye inyuze hati murebe imirindi y'intare iratambutse kabisi gatinze abakobwa mu ruhimba abahungu bagasigara bantegereje ngo ndahe imigara yabo nkab'ingwe nkab'imbogo nkab'ivubi nkabebushari nkasharira nkarura nk'umuravumba serega bundi nafatanye umugabo umuganda w'amacumu ndamukubita murenzi impinga ndamubwira nti u Rwanda ntirukirangwamo amacumu ahubwo aho unyuranye ukavuga ijambo riruta irindi maze ukahavana umwaro uzira ikimwaro Claudie wiriwe mama bagukomera amashyi ababishoboye kuko uraberewe cyane maze data mubyeyi nyakugira Imana yaguhanze niyo yaguhaye yakwehereye ijambo mu ruhame rw'amahanga njye n'umutahira waje uzirongoye ariko izo nazanye zifite izo zaje zisanga nazigejeje mu rwuri mubyeyi maze kandi unyemerere ngushyikirize ubu butumwa iwacu twayise Nkuyu uyitegereze neza harimo utwatsi dutandukanye hagati waza kubonamo akatsi bita umuhorora kugira ngo abasore bacu bajye bahururira abari banyu murakoze urakoze ndabona ari umutsamutsi tutsiritse dore ko umusore yinyoye atitsamura cyangwa ngo atsikire data mubyeyi nyakugira Imana buranga umugabo n'usoza ubutumwa ngire ngo kandi iyaguhaza niyo yaguhaye banyakiriye kandi bampa n'agasano ubwatsi bwazo nagira ngo rero nanjye ubwo yansanze bavugana nzakire turasigira twigire mu gikombe abakobwa bakubita imitozo ba nyina bagakubita udutwenge nyamuna zirahiga ziraganira nk'abagabo bajya umugambi yangeriwe burya bagira nk'abagira ibibero batazigira n'imiyoboro
rugamba rugendana n'abagabo iwacu ni ku murwa muremure uwahuye wese mani huza n'abagamba umugambi bahuje ibiganiro wahuye n'ahaga rwaruza rwamute yazira biraziga datamije musabye mungu reka mvuge amazina y'inka naho indirimbo zazo nahazo batagira ngo iki tere masami nagarukinga imanzi y'uruti rw'urubibi ya rubangurira minibo n'imeze mu rubumbirangamirwa na rubanda mu ruhango rwa Kigali bayibwiwe n'urwamo rw'amakombe ya Ruganza n'abendaga gushenguruka bahamye mu biraraho n'abasezeraga barahora nabo bumvise inkuba zesa ntawasigaye mu biraro barangamiye zituruka bambonye barakorana bati mbega rasiyane twereke Nyamigogo bacuranga mu Kaganda ngo aricura inkumbi iteka bati twaje kwikeza benshi nabimuyemo nka Rwakunda babo ene maze turaca kwisanga musaga izambariye ikamba n'iruzindaza mugabo igenda imbere y'inka abandikazi bashoreza yakira umuhango utyaza imihirimba akaboko kwa muhinda bumva uko nziririmba bati mbega rugaba rugendana n'abambaye amaraba ene muhamagare rugagaza gusurwamo rw'amakombe ntawe ukiroye rwanamiza rugabo rw'ingabo nziza zibamo rwagesha amakuza bumva ziririmba bahamagara rwamiza rw'ingabo bati zituzamurire zose izigarambira uko arenye twishiriye amazi twihagira ibirori nicyo cyatuzanye ndi muhamagare rutete bumvishe uko nzitaka bati kugana rutanga niyo ni rutete ruhari ububi niyo ni rubango rubari imbavu niyo ni rubabaza ni rubimbura niyo ni rubanda ho mu kwivuga abahungu baje kuziharamba basanga zihasha abandi zari zabakuye amata ngo zigenda ziyabakubita bati rwagire zatweza naragira wiribana ibisoka nabigenda nyamuneka abadahuze baragira abadahuze batange amashyi y'inka nibyo mvuga usabye Mungu umubyeyi iyi ni inguyo y'inka Sekaganda kandi sebo ugenda usubira inyanzo usubira ugwire we kugona ugwiza ishyo kandi ndagushimye uyu munsi ndi buvuge kuri Garasiyane nguhe kuri izi nzoga ugenda ujye kureba ko nawe washyira umutima ku ishyaha kandi ntusubire mu nka wicare mu gitaramo unywe inzoga urakoze cyane reka nshyira imbere y'imbavu ubwo se ugira ngo ntibari hafi ntukabure ibyo muri kumwe n'Imana yabiguhaye ariko sinataha gutyo gusa databuja navuga amazina y'inka ariko nanjye ndivuga nakwishongora ntihagire umugabo ubimura nubwo mba naje ndi umushumba hari icyo se nitwa Garasiyane barandirimba ngo igitaramo ntarimo cyitwa n'irungu ubwo mumana ni gato ariko ndinkura bikira nigeze gukubita umugabo ntagira inka zishora umugore aratakamba ati Garasiyane unyiciye umugabo nta mugabo wagiraga witwa n'akanyafu tunyabana ntazatakarira u Rwanda ngo inka tucyo aturanyurira agahungu ni sindagahungu ndi umuhungu ndi ibyicano ati wakagawe ni sindakagabo ndi umugabo ndakwenda hamwe ndi icyogere ndi ishyaka atari kuri gato ndi gato ntacyo ariko ndivuba ndi bushari ndatwinga ntibahandura cakati ibyuma niburyo barandasa ntibashyitsa ati ikigogo cyawe n'amakenzi yaje nambirana imbere n'isuri nindakurasa wisenye ati ndazana ingabo y'ibyuma uraba wisuriye ibyago muri ibi byumweru ati ndazaniye urutare reka unshotore mfore nduturaguritse ati ndazana inkota basogotana uratuma ngusogongeza ikibi ati ndazana icumu bacigitana uramberaho igicumuro databuja ndikweza nafarangeza mu nkiko y'igitugu ngiye kurekura mbona arirukaho ararenga nka ruguru iriya harazahara SSB mutumaho umuntu nimumumumagarira agaruke rwavuze ngo ndi gato arahunga iki databuja ndi gato ariko ndi ntara y'umugara ndi ngo yakara ndi inzovu y'imirindi sinaje kwirarira mu rugo rwawe ariko wapfukamye hacika itama n'abagabo b'abanyabwoba baranyegamiza ngo nzabarwanira ishyaka nyine muhumure ntacyo mu kibaye batugize ngo kino u Rwanda rukingiwe n'Imana n'ingabo nziza
bati bisubiremo nisimbiti ngo umugabo hamwe sindi rojorojo n'ingombiribwa n'abagabo bajya kuba bahura ati byonde databuja orera ku ngono umutima wa Yesu yarabirangije urakoze urakabwira reka rero ngende mbivange kucyagara hano ngira inda ntoya igakweduka ubwo imvura nitagwa mukumva imikuku ndaba mpanyuze muranyihanganira si uko mvuga ibitajyanye n'ubukwe ariko nuko nabaye nuko nyihanganira si byose ariko namwe nabibwira hari abantu bajya bambeshyira bakagenda bamvuga uko ntari si byo ndabibwira ni mama ya Mungu ariko izina ryanjye riroroshye ubw'umbona nitwa sa ryonyine sa ni sa sisuso sase ntabwo mwumva ibyo ari byo ndababwira impamvu yabyo nabamaze ngo baryandika ku irangamuntu ntibazirwarize nanjye nuko nabaye nitwa sa kubera ko naravutse iwacu banyita Graciane data kitwa Tarisisi mama rero nawe bibeshyeho gatari kwitwa Beatrice bakina ibiro na Deta navuka rero ku gasantere hafi y'isoko na santere do sante iyo naje nkakira usasa urumva byose ni sawa ngeze i Kigali bati Gasiyanse ni sawa ubwo ngiye gukina batikinana na Samusure ni sawa ejo bundi nabwo bati baseburi koko ni sawa ejo bundi moya n'umuzungu ati koma sava ni sava byatubaye papa sava ni garangura amagasa urumva atari sase byose ni sawa mubyeyi rero ugeze hano usanga namwe muri sa muraseka musabana musangira nuko bagusaba umukobwa uti nasohokeza n'amasaro meza aseka yiziriwe none imisango yaryoshye urumva atari sa Graciane rero mu gisirikare ndi umusivili sinjya nirari ariko ngeze mu rukundo ngira amazina yanjye ubu ngeze kuri Lieutenant na General ubu baravuze ngo harabura mosa vuga ngo special maneko kandi wamaze ngo neka ye na brigade nayo ngira na division neka mu misokoro no mu maraso y'abakundana ndavuga ko neka numenye ibyo mvuga wamubonye gahunda porogaramu sava na Batista harimo sa byajagaraye nta kibazo na Jean Batista harimo sa nasanze musabana rero ako biruzi ko na Bugesera harimo sa iyi ni mama ya Mungu nane karanganeka imitima y'abakundana Jean Batista bamuhamagaye ona mu gituza biratimbya nk'ubutaka bwatashyemo ifuku Graciane ndabivuga bigiye byakagiye ibanga nicyo nibagiwe barambwiye ngo ndinjajwa nibirakamama mwanya bitigitani ndabibwira ababyeyi bigiye byakagiye ariko nsuzumye neza nkamaniko special sanga nta kibi cyari kirimo yari amagambo y'urukundo agira ati yizire mukobwa mwiza wabyawe n'abeza ukagira imico myiza nakubona nkabona usa neza nakukunda ukabifata neza nagusanga ukansanganira neza kuri uyu mwezi wa gatandatu mwiza musabye Mungu mwiza agahaguruka neza ajya mu muryango mwiza aje gusaba umwiza bakamuha umwiza none ibirori byabaye byiza atubakomaye mpaka ngo tubumwe mpaka dufatanye mpaka dusabane mpaka tujye inama mpaka tata ariko none ibyo byose bizabe twisengera Imana yo mu ijuru mpaka nkuko nababwiye ko nigeze kwiga rero nize medication banyigisha evaluation bumvuye hano narebye yuko mushyigikiye ubukwe bw'aba bana abarimu banyigishije bagira ngo ndi umuswa cyo ngiye kuvuga murajya mwongeraho ngo mpaka noneho nze gutanga amanota ku 100 nkurikije amajwi nabonye nimwikange nta WDA na REB bihari ingeye Graciane uhagarariye inzego zose twagiye batani beza muzibera umwe mufatanye Imana ibajya imbere iganze imitima yanyu aho muhingishije byere nimucunda murese muzatwakire murakoze muragitse
itsinze 150 ku ijana ujyana hose ukaba kwiye ndahamye ndicyogere ndishyaka barabimariye bati twirukirize nireka barushe rutaca gukwa n'imitima ingamba zamikije imituku reka mvange ibyanjye namwe mugire ibyanyu murakagira ibirori byiza n'abana beza ariko ubundi ataragenda mukoze ngeye hari uburyo rero njya nkunda umukino wanyu na Ndimbati hari uburyo abantu Ndimbati nahaguruke mu mukomera amashyi niba Ndimbati nahaguruke abantu bagukomera amashyi abo bose bagitaye kuri Ndimbati ariko urumva arahuse biragaragara ko arahuse urumva ari muri bya bintu byamunaniye n'umugore rero arahuse ajya agira ati hari urubanza ujya utangiza ubundi nawe muguherutse akaza agira ati nyine papa sava urabona ko Marigarita nyine wasanga yaranshutse uhite wumvamo gatoya cyane ko amasegonda makeya amushuka ki urugero ubwa mbere avuga uburyo ngo Ndimbati ngo acurangira niba ari muri stade urakora akantu gatoya ndajya nkunganira n'Ndimbati ushatse kuvuga se ko hano haba hari radiyo icyo kibazo nagira ari urashaka ko wawe Marigarita ubwo oya hanyuma cyangwa se y'ibijyanye n'ibi turimo ariko Imana irimo irafotora urumva nyine n'ubundi icyo yaravugaga ati ni ukubera iki urumva wowe aravuga ngo ninzane radiyo noneho akamamagara ngo nzane radiyo noneho nkazana iradiyo nyine nsanzwe ncuranga mu cyumba nahagera nkasanga yateguye sitade none se ubwo yandenganye nyine papa sava Marigarita nyine uwo munsi nyine narageza na ya radiyo mu cyumba ndavuga nti ibintu byo kujya kwa Popo ntabwo nzasubirayo kandi papa sava urabizi kurya byarananiye ubwo rero nahise nzana ya radiyo yo mu cyumba mukomere amashyi menshi cyane Ndimbati na papa sava ubundi tuze guha umwanya papa sava yivuge mu byivugo ndetse n'indirimbo asoza iyi gahunda nta yindi gahunda iriho nanjye mugiye kureba uko nafata icyo kurya muranyihanganira ntabwo nasigara nanjye mwagize ariko n'intwari barata mu mihigo ndicyogere ndintaza barandirimba aho nizihiwe ntarungu nimugabo ugendana n'abandi ndi ishema ry'abasore bantaka bakurikiranya bati ikivugo cy'abahungu naraga none se mugabo wizihira iyo waraye se rugamba nanone mu bagabo kwata n'impamo ya Mungu koroti mugira ibirori byiza reka ndebe nanjye icyo kinamunda amashyi menshi cyane abatahira barakoze cyane umwe mu banyamakuru yavuze ibijyanye n'uyu munsi ku munsi wo kuwa gatatu kuri radiyo agira ati ubaheretse ku isaha saa 11:38 is now live Claudine umwe mu bakobwa muzi muri babasaba kuri YouTube azaba afite ubukwe nanjye Austin Nzabamaye tuvuga what about love ndetse tuvuga urukundo ndetse tuvuga roho umutima it's all about love kubakomera amashyi menshi cyane ariko ntabwo ari umunyamakuru wenyine urabona gusa cyane ko abo bahanzi b'inshuti za Jean Baptiste nawe waje kumushyigikira hari icyo yavuze cyishimiwe muri ubu bukwe murakoze nitwa Meddy Jean Baptiste twaranye bivuga ko tuza muri mu muziki twari inshuti cyane yaravuze uzaza ukirize Claudine cyangwa se Queen ni Queen of your heart cyangwa se umutima wawe umwamikazi narebye za slow ndirimba ntawe musimbura ariko n'ubundi byagera nako she's a beautiful lady kandi n'imiryango yashyigikiye so tuzakomeza kubashyigikira it's all about love ni wowe umwanya w'ubuzazi muri Amerika turirimba byiza cyane and we celebrate amashyi menshi cyane